Imana, Imana iduhane umugisha. Rero ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'abacamanza igice cya 14 umurongo wa 12. Dusome haranditse ati Samusoni arababwira ati reka mbasakuze igisakuzo nimushobora kukica iminsi y'ubukwe uko ari irindwi itarashira mukasobanurira nzabaha imyambaro y'ibitare 30 n'imyenda yo gukuranwa 30 ariko nibibananira namwe muzampa imyambaro y'ibitare 30 n'imyenda yo gukuranwa 30 baramubwira bati dusakuze twumve igisakuzo cyawe amen. Amagambo ashaka kuvuga ni ijambo rivuga ni Yesu ufite igisubizo cy'igisakuzo isi iri gusakuza ubuzima bwawe. Kuki tuvuga dutyo? Kuki isi iri gusakuza abantu bayituye, abantu bayiriho bahuye n'ikibazo cy'igisakuzo gikomeye? Isi iri kudusakuza twese, baba bakomeye cyangwa boroheje, ariko isi iri kubasakuza. Samusoni yabwiye baramubi, yabwiye Abafilisitiya, arabwira ngo ngiye kubaha igisakuzo nimubasha kukica, ndabaha imyambaro yo gukuranwa 30, mbahe n'indi myambaro 30, ariko nikibananira nimwe muzayiba. Iyi si iri kugusakuza ukabura igisubizo cy'igisakuzo isi guhaye, birangira wowe washatse igisubizo cyo kwica cyangwa gukora ikindi kintu. Kubera iki isi isakuza? Iyo mvuze ibi hariho n'undi muntu ushobora gutekereza akavanga, ariko ubundi isi isakuza abandi? Iyi si igiye kugusakuza itira akanwa k'abayituye, k'abantu bayibaho, ikakuvugisha. Yatira akanwa k'umugore wawe, yatira akanwa ka fiyase wawe, yatira akanwa k'umukoresha wawe, yatira akanwa k'inshuti yawe ya hafi, ariko isi ikakuvugisha. Isi iyo dusakuza nuko twumva itira akanwa k'abayiriho ikavugana natwe, isi ikadutera imibare. Umugore wawe ashobora kugukomanga ati byuka wicare, hari ikintu ntekereje. Aho rero niho ibisi itangiye kugusakuza. Sasa ikubwira ngo ubukode tubamo tuzabamo kugeza ryari, ko mbona ntacyo wibwira. Kuki mbona ntacyo utekereza ku buzima bwacu? Isi bitangiye kugusakuza, icyo gihe utangira kwiruhutsa ukagira imibare myinshi, ukibaza ngo iki gisakuzo noneho ndagisubiza. Ubuzima bwacu burara bukanuye, bamwe barara bibaza, abandi bagenda bimyoza bagendeye kuki. Uko isi iri kubasakuza, iri kubavugisha, ibyo biri gutuma abantu doka nta mwanya wa keya, nta mwanya w'imikino, isi iri kubabyinisha ku rwego rukomeye. Nyamara uko iri kugusakuza ni ku isakuza n'amahanga. Aba amahanga arimo arasakuzwa, wenda igisakuzo gikomeye ni COVID. Isi iri gusakuza umurika kugira ngo shimi uriho none, ejo uzaba urihe. Isi iri gusakuza umuntu ikamubaza ngo ukora akazi none, bakaba bagiye kukwirukana, hirya y'ibindi uzakora iki? Uko ni ko isi iri gusakuza ikabaza umukobwa ikamubwira ngo dore imyaka ibaye 31 utarashaka, igihe cyawe cyarenze. Isi yamusakuza akumva ibintu, akumva injereri zicuze mu matwi,
ariko nagira ngo mubwire isi ni gusakuza uyibwire ngo sakuza nuwo muri kumwe kuko nturuwisi isi iri kubyinisha abantu isi yacanze abantu isi irimo irababaza n'iki gikurikira ikindi bantu bararara kuri computer ngo basubize igisakuzo abandi barara mu busakashatsi ngo basubize igisakuzo isi iri kubabaza abandi bararara bagenda abandi barajya mu byogajuru ngo basubize igisakuzo isi iri kubasakuza ari ku isi yabaye ikibazo inama ziterana ni nyinshi zishaka gusubiza ikibazo igisakuzo isi iri kubaza abanyagihugu ariko Daniel we yaravuze ngo ariko abasi imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakora iby'ubutwari nibita uko isi iri kubasakuza bita kucimana ivuga hejuru y'igisakuzo isi iri kubabwira kuko isi iri kutwereka ibidashoboka isi iradutera imibare iratwereka inyubako zihenze isi iratwereka ko ibibanza byabaye biki isi iratwereka ko naho gutura hahari urabyara wabyara umuntu yaguha felicitation yakubwira ngo subirayo namahwa ukumva ikindi gisakuzo kabwira ngo nubyara uzamureresha iki uko niko isi sakuza umusore watinze gushaka uko niko isi iri gusakuza umusore watinze gushaka uko niko isi iri gusakuza ubyaye babiri cyangwa batatu kubwira ngo komeza ubyare nzabane bityo uzabarerisha bibuke ko amashuri ahenze bibuke kugize abantu bose barara bakanuye kubera umuvuduko isi iri kubaza abantu birenze ubushobozi bwabo gutekereza isi kubera ibisakuzo by'isi umuntu arabana n'umuntu ateganya ko bazatandukana akavuga ngo hirya yuko anyanze bizagenda bite nta muntu uri stable nta muntu utuje uhari kuri kamwe turenzaho igisirimba tukanyeganyega tukarenzaho igisirimba tukanyeganyega ariko isirimba iradutera imibare irimo iradusakuza we isirimba irabaza irasanga umuyobozi ukomeye ikamubaza no muri Amerika no mu bihugu bikomeye byose isi irimo irabasakuza kubera iki igisakuzo isi iri gusakuza abayituye ntigisaba imibare myinshi gusa gisaba no kubaha imana imana ikaza mu buzima bwacu ikadufasha gusubiza isi kuko isi imana niyo yayiremye irayizi nushaka kwisubiriza isi bizarangira utayiboneye icyo uyisubiza ariko hari umuremyi wayo Yohana we yaravuze ngo kuko nta cyaremwe kitaremwe nayo iyi si mubona ifite uwayiremye niyo avuze isi iraceceka isi nigira ibyo ikubaza uyibwire ko hari uwayiremye hejuru y'ibyo iri kuvuga hari undi wavuze imbere yayo isi igusakuza ikoresheje akanwa kabayiriho hari abantu batubwiye ngo tuzabimbwa ni igisakuzo baduhaye tumara imyaka myinshi twireba tukabona koko turenda kumera nkazo niyo dukangutse twibuka ko hari umuntu watubwiye icyo kintu icyo ni igisakuzo cyanjye ariko si cyo cyawe isi iri kugusakuza ushobora kuba ufite diporome ariko nta kazi
ushobora kuba warize ariko uyu munsi icyubahiro cyawe kikaba gitangana n'amashuri ufite nabwo isira kubyinisha kuko iminsi wagiye kwiga ugarutse abandi basigaye bacuruza bageze mu iterambere rifatika urugugaragu wabo uyu munsi ntiwababwira ko barusha ubwenge kuko uri umugaragu wabo niba uri umugaragu utarize wowe warize ushobora kumwiratishaho ibyo wize icyo nacyo ni igisakuzo isi iri gusakuza abantu bayituye iyo mibare ikomeye ityo bene data ba Kristo muri hano mukwiriye gutekereza ko Yesu ababera igisubizo igisubizo isi ikeneye ni ugutunga Yesu nk'umwami n'umukiza kubera iki aho Yesu yasanze ikibazo yagiye agikemuza ibitangaza n'ibimenyetso byinshi yageze mu bukwe bw'i Kana asanga ibyo kunywa birarangiye abaha ibyo kunywa babera igisubizo ageze kwa Mariya na Marita ababera igisubizo uyu niwe wazuye Lazaro bivuga ngo isi nubwo yagukangisha urupfu uwo wizeye arusha imbaraga urupfu kumva iby'isi ivuga ufungura amatwi yo kumva iby'Imana ivuga kubera iki iby'Imana ivuga bisumba cyane iby'isi iri kukubaza Imana iri hejuru y'imibare yose nubwo kuyibara ari byiza ariko isi iri gusakuza umuntu aba yibaza ngo ejo nzabaho isi irakubwira ngo sakwe sakwe nawe ati soma biracitse ibibanza biracitse imisoro ni myinshi ibindi ni myinshi abantu bari mu bisakuzo byinshi bari kwibaza ngo najya he najya nyamara nta kidasanzwe gihari ahubwo igihari ni uko abantu batakiriye Yesu bakarumye ibitekerezo byabo ibitekerezo bitarimo Yesu imibare itarimo Yesu ihindura umusazi uyitekereza akamera nk'aho acanganyukiwe ndashaka kuvuga umuntu w'umugabo ukomeye bita Eliya muhanuzi wahanuye akica abahanuzi b'abayani 450 n'abandi 400 ba Asheri mu gihe kitatwaye amasaha menshi ariko yaje gusakuzwa isi yamushakuje itiya akanwa k'umugore bita Yezebeli Eliya yirukanka ibirometero bisaga 450 uyu mugore yaramubwiye ati nzakwica ngo uhwanye n'ubutaka Eliya yumva iryo jwi ry'uwo mugore ariruka ajya gushaka ahantu hari igiti cy'umurodeo akiryama munsi iki cyari igisakuzo igisakuzo isi iri kugusakuza gitumye urara ugenda gitumye urarukana gitumye wibaza ngo ndakora iki ariko umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo nicyo gituma twe tudatinya na imisozi yakurwa haye gashyirwa umurenge dufite imana ifite imbaraga dufite imana ishoboye dufite imana ifite imbaraga zikomeye zirenze izo twebwe twavuga ajya munsi y'umurotemu aravuga ngo icyabimara nuko napfa icyabimara nakwipfira kurenza kubaho tekereza umuntu wari wishe abahanuzi b'abayani tekereza imbaraga zari ziri muri Eliya tekereza ibitero yashubijeyo tekereza intambara yarwanjye tekereza uwahanganye n'abo akima isimura imvura akayibika mu kiganza cye mu kanwa ke
ariko uyu mugore akamusakuza bita Yezebeli akamuhabura kiruka isiri kuvugisha abantu bugacye bazinga ibyabo bagenda batazi niyo bagiye isiri kuvugisha abantu iri gutera abantu ubwoba ukabona abantu baritandukanyije ati byahasi nabishobora isiri gukanga abantu umugore akazinga imyenda ugasanga yagiye n'umugabo akaba yagize izo ni impamvu zigisakuza ziri gusakuza ubuzima bwacu ariko bafite Yesu ntabwo babafite barakomeye abafite Yesu bahagaze neza abafite Yesu bari hejuru bazi ko hiriya y'iyi si hari iyindi si niyo mpamvu muri byavuze ngo hariho indi si nziza cyane Imana yateguriwe twasezeranijwe n'Imana Mani shimne, mani himbazwe. Hari windi sinziza itari ya none. Asante sana. Ndafashijwe. Imani sanga Eliya. Musi igiti cy'umurotero. Iramubwira ngo igihe cyo gupfa siki. Igisakuzo cya Yezebeli ntabwo gikwiriye kukwica no kugutinyisha. Ndi Imana y'inyamaboko. Byuka usubireyo. Nzanwa no kukubwira ngo witinye iby'isi iri kukubaza. Isi ni kubwira ngo sakwe sakwe. Uyibwira isakuze nawe bari kumwe. Yesu ni ufite igisubizo cy'igisakuzo. Isi iri gusakuza ubuzima bw'abantu bano. Sirasakuza biza. Isi irasakuza batari. Isira sakuza abashoferi isira sakuza amuta isira sakuza abazamu isira sakuza abanyacyubahiro kabe naho waburyamye mu nzu nziza ijwi riraza rikakubwira ngo turatuze isi iracyadutera imibare Petero na Yohana n'abandi n'izindi ntumwa batangira kwibaza ngo iyo twakoreye iyo twakoreye ibi twakoze bari bamaranye na Yesu imyaka itatu irenga babona Yesu aragiye isi irabasakuza irabwira ngo rebe ubwo mwavugaga ko muri kumwe nawe arabasize none aragiye muzabaho mute hirya y'ubuzima barangije baravuga ati ibi tubivemo tujye kwirobera tujye gushaka uburyo dutera indobani ibisakuzo byinshi isi iri gusakuza abakozi b'Imana nibyo byabateye gutekereza ibindi bintu rimwe na rimwe bagashaka kuvuga ko Imana yavuze itanavuze kubera imibare myinshi isi yabashakuje ibereka realite y'ubuzima basanga barataka Petero na Yohana n'izindi ntumwa baravuga ati dusubire ku nyanja Imana ishimwe ati dusubire ku nyanja tujye kuroba ngo bagera aho bagiye kurobera basanga Imana yarayivuganye n'amafi yarabwira ati hari abantu batoretse umuhamagaro baje birukanga nibagera hano ntimwinjire mu rushundura rwabo mu bacike ngo bakeshe ijoro baroba ibintu bira ariko Yesu utari nk'uw'abantu abona ko isi basakuje isira bashakuje ibavanye mu muhamagaro ariko aragaruka basubiza mu muhamagaro akora iby'isi itatekerezaga ko iri bukora Imana yacu ishimwe Imana yacu ihimbazwe arangije ategeka ifi ziza mu bwato arazibwira ngo gato
bahumirije ngo babone ngo ibintu byose biramwumvira. Sishaka ko dutinda, ndashaka kwerekera umwanya wo gusenga, ariko ibyo isiri gusakuza abantu ni byinshi. Isi iri gusakuza umuntu uwo ari wese mu rugero, arimo isi iramusakuza, ariko gutsinda isi ni ukuyima amatwi ugatumbira intego zawe, ukamenya icyo waremewe, ugahamagara Yesu mu buzima akaza agakorana nawe, Imana igahindura amateka y'ubuzima bwawe. Niba tudafite Yesu, niba Yesu atari uduhaye uburemere, ibyo tuziruka nka byose bizatubera ubusa, tuzahora mu kizamini tutazasubiza. Ariko Yesu niba ari muri twe, azadutsindira ibizamini byose siduha. Kandi buri isi nawe itageraho, buri muntu uwo ari we wese, isi mu kizamini iramwigisha, iramwigisha. Wenda soza ku nkuru imwe y'umugabo umwe n'umusore inshuti yanjye twabanaga, twari tuvuye kuri kaminuza Huye, tumaze kuvayo turagenda tujya baza gusura mu rugo, noneho mujyana mu rugo, mujyanye mu rugo, bo ndamwakira uko nari shoboye, ndasaryama twari abasore. Ebara turi yoruza tumanura supernet ku buryo nta kibazo nabonaga ko ashobora kuza kuba yagira na gitoya kijyanye n'umutekano wa harya. Turajya turamo bigeze nijoro, ngiye kumva numva umusore arirambuye arimyoje agatatu, ndabyumva ntangira kwibaza ese ntahaza, ese ni iki kibaye gitumye yimyoza? Kumbi arakangutse, isi iramusakuza, irababwira ati iri joro rirakeye ariko iryo hirya y'ejo biraza kugenda. Ubuzima bwe bwasaga n'uburi mu kaga. Abantu ubu bagenda mu buzima bw'imyuzi, abandi bagenda bivugisha muri kawe. Hari n'abantu bari kugenda isi kabasakuza bakarenga naho bataha kubera imibare myinshi. Ariko ndagira ngo mvugane nawe wizeye Imana, mubwire ngo hariho ibyiringiro by'umugisha, hariho igitangaza Imana ikoreye abantu bayubaha. Iki gisakuzo na Aburahamu yaragisakuzwe, ayoborwa amahitamo y'icyo akora n'icyo areka. Ba Yakobo bahuye nacyo, aya ni amateka abantu bose banyuramo. Ariko ukuntu abantu bagiye basubiza ibisakuzo, isi yagiye ibasakuza, ni abantu bari bafite kwizera no gukiranuka mu byo bakora, intumbero y'icyo bashaka kugera. Ndagira ngo sengane Imana namwe, naho ubutaha tuzongera tuvuge bimwe cyangwa ibindi, ariko icyo nzi cyo hariho ibyiringiro by'uko iki giti gitemwe cyongera kigashibuka. Imana yasakuje cyangwa se isi yashakuje Yobu abonye umutungo ugiye, abana bagiye, abagore bagiye, isi iramusakuza kugeza ubwo mu kanwa ke ahora afite intonganya zo kumera nk'ashaka gutongana n'Imana. Ngo ariko aza kwiyaka gatoya ajya mu bindi bihe, abona ibisubizo by'Imana, abona icyo Imana imugambiriraho kirarenze cyane kurenza icy'isi iri kumubaza. Isi ni isi yigutera ubwoba, hari uwayiremye. Isi ntabwo ari yo yiremye, hari uwayiremye, hari uyitegeka. Haleluya! Isi hari umuntu uyitegetse. Ndagira ngo mubwire ngo hariho ibyiringiro bikomeye. Imana ibahe umugisha, muhaguruke dusengane Imana, tuzakomeza. Imana ibahezagire, naho gutaha. Mana ndagushimiye
kuko uri Imana izi gusubiza ibisakuzo isi kudusakuza. Isi yashakuje abantu benshi, bamwe batsinzwe nayo. Simvuze Bayuda bashakujwe n'isi, isi kabwira ko nta mbabazi zikiriho, bagahitamo kwiyahura bakiyica bakagira urupfu rukomeye. Isi yashakuje Ananiya na Safira, baza barabeshya. Isi yarabashakuje, barangiye bapfuye, baribwira ko abita igisubizo bazasubiza hirya y'ejo. Biyaka ubukiranutsi bwabo, biyaka ubunyangamugayo bwabo, birangira bapfuye urupfu rwandikwa mu mateka. Ariko abizeye Yesu twabonye imbaraga z'Imana, twabonye gutabara kw'Imana, twabonye Imana idusubiza. Isi itubaza ngo turarye iki, isi itubaza ngo turanywe iki, isi iri kutubaza ngo tuzamera dute, ariko twabonye Yesu akora imirimo ikomeye. Twabonye Imana ikora imirimo ikomeye. Isi yaduteye imibare, ariko isanga uwo twizeye ni umunyamibare kuyirusha. Isi yatubajije abo turi bo, isanga Yesu yaradusobanuye. Ndagushimiye kuzakomeza guhagararana natwe, kandi imbaraga zawe zigakora ibikomeye. Imbaraga zawe zikagirira buri muntu wese uri hano, uyu muntu uhagurutse nagirirwe neza. Musubize mu byisi iri kumubaza, mubere igisubizo ari kwibaza. Mutabare mubere Imana, mukomereza amaboko, murinde kumwara, murinde ababisha, murinde isoni, maze umwiyereke nk'Imana. Urakoze kukura Imana ishobora byose. Izina ryawe rishyirwe hejuru mu izina rya Yesu Kristo. Amen.